Uravukanwa umugisha burya ni nkingabire abimana yahaye barawuvukana bakazarinda bawosazana hari byisimbona binyobera hari byisimbona bijija cyane ngwiyorure marangize Migisho zabona arayikugenera Ari ubukiro ugatunganirwa Ari no gukenuka ari ndurunduka Ari no gukenuka ari ndurunduka Umugisha burya uravukanwa Umugisha burya ni nkingabire abimana yahaye barawuvukana bakazarinda bawusazana hari ibyo mbona mu isi binyobera hari abakira nyuma bagakena hari n'abakena nyuma bagakira wabibona utyo bikakuyobera tumenye rurema ko ari ibyo yanditse Umugisha burya uravukanwa abimana yahaye barawuvukana bakazarinda bawusazana Amashyari y'amafuti babona ukize nyuma bakanyika ntibamenye rurema ko yanditse bajya bacumuga ni mu kinyarwanda ngo iyakaremye niyikamena umugisha burya ntubyiganirwa umugisha burya uravukanwa abimana yahaye barawuvukana bakazarinda bawusazana Umugisha burya ntubyiganirwa Umugisha burya uravukanwa Umugisha burya ni ingabire Jyewe umugisha narawurabutswe Ngiye kuwufata uranyiyaka Ngiye kuwuramya uranyiyama Ngiye gusuhuza uraceceka Umugisha burya uravukanwa Umugisha burya uravukanwa Yakoze byose arabonekerwa naho Imana yimye yagerageza kubikora bikamupfana umugisha burya uravukanwa abimana yahaye barawuvukana bakazarinda bawusazana ye ucuranga inanga Umusaza cyane w'imyaka 80 w'imvi z'amazi umutwe uruhara rw'amazi umutwe n'imvi z'amazi ubwanwa nagerageza iby'isi ndagerageza wapi nitamo gucuranga umugisha burya uravukanwa umugisha burya
majyani ntingabire abimana yahaye barawuvukana bakazarinda bawusazana.